tapi ya Kigali Rwamagana nayibonye neza muri rusange yagenze neza ko nta manuka zabayemo ariko kuri rusange nka ekipe yanjye cyangwa se yacu nk'abanyarwanda yakoze ibyo ibishoboka byose kandi yabikoze neza ariko nk'umuntu wakinnye igare kabiri n'igice kimwe nta banyarwanda twari twabona tsinda urabona hari icyizere kizageraho kikagaragara yaba ku ma etapa kiyongera nk'uko abakinnyi babivuga cyangwa se no gutwara GC byose mu mukino birashoboka nk'uko bivuga kabiri n'igice kimwe irakomeye ni abakinnyi benshi cyane bakomeye ku isi baramanuka ariko nko twatangiye turi di Rwanda dusubiye inyuma mu mateka turi di Rwanda twagiye dutangira buhoro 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 tugira turayitwara n'imyaka myinshi nkeka ko rero ni kabiri n'igice kimwe tuzayikorera kandi tukayitwara igihe kizaza mu muhanda nka Bosco yatatse mu birometero bya mbere agenda agera hano kiri uwa mbere mbere y'uko bazenguruka ariko ntabwo bimukundiye ko atwara etape yewe n'abakinnyi bagenzi be ntabwo batwaye etape ubona byangiye hehe ngo umunyarwanda atwara etape so urabona nk'uko muri plan yari imeze bagerageje Bosco arataka bagenzi barakavaringa inyuma ariko ntabwo byadukundiye nabwo ntanga icyizere ejo n'ejo bundi bizakunda kuko abakinnyi dufite bameze neza mu misozi kandi turi di Rwanda rw'igitangira Kigali Gisagara hari icyizere ni etape wasobanura gute Kigali Gisagara icyizere kirari nk'uko maze kubivuga abakinnyi bazamuka bakomeye dufite tukiva Kigali turi Gitarama harimo imisozi kandi iyo misozi ndizara ko nka Bosco Moyize Mane Zaba Eric twita ka radio n'abakinnyi bameze neza mu misozi nkeka rero ko bazaduha umusaruro tugakipinga na mayo twambaye ino munsi ya Grand Père.